Reka twihute cyane dodosi tugaruke hano mu Rwanda twihute cyane nta kindi kirimo kiravugwa bwo namakuru yo mu ndayisi atandukanye turagenda tuyahuza namakuru y'ukuri ariko nyumbundi nkuko twagiye tubigarukaho kubera barutwitsi babaye benshi ni barutwitsi n'abamamye oya na babita ubundi abashishuzi abashishuzi kuko bashishura ibyo ndi muntu bashishura ibyo ndi muntu abantu babyihanganire turajya dukoresha amaka kantu Radio 10 Radio 10 Ya mu makuru yo mu ndayisi atandukanye dodose reka duhere muri ekipe y'urucaca nimwe mu ma ekipe akomeye umusore bita Ngandu Omar twari tumaze iminsi tugarukaho umusore bita Abed Bigirimana wa ekipe ya Lukinzo FC mu gihugu cy'u Burundi ku munsi wejo ku isaha 8:50 nibwo binjiye mu ivuriro rya hariya mu gihugu cy'u Burundi bakorerwa test medical aba basore n'abakinnyi ba ekipe y'urucaca bidasubirwaho buri wese yaguzwe miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda bahawe avance ya miliyoni 5.5 aba basore banakorerwa test bareba ubuzima bwabo uko buhagaze abantu baraza kubira ba muri vuvuzera mu kanya kuri TV 10 baraza kubona ama video y'aba basore barimo kubakubita utuntu dutandukanye hano birumvikana ku gatuza ku maguru bareba impfundiko zabo zihagaze gute utugomba mbari tumeze gute inkokora zabo zimeze gute gihaha cyabo gikora gute umutima wabo uhagaze gute so ni kimwe mu bintu bikomeye cyane cyo Vusport koze abantu bavuga bati coup de chapeau kandi bravo cyane kuri ekipe ya Kiyovu Sport dose coup de chapeau ku ekipe ya Kiyovu Sport kuko yiguze myugariro mwiza w'ikipe y'igihugu ubanzamo kuko akinana n'umusore bitaga Davido nawe wakinaga muri Mukura n'umusore w'umuhanga cyane kugura noneho umukinnyi ukina inyuma y'abataka nico kintu Kiyovu yabara nibisinyishije Eric ikabifite abandi bakinnyi mu hari hagati yaburaga umukinnyi ukina inyuma y'abataka wa wundi umeze nka ba maestro bano ba Piero kuko uri musore nico kintu ngo cyamberazweho ubona ko ikipe ya Kiyovanta uyu mwaka irakomeye none ya ikipe y'urucaca yakaniye kabisa ikaba ari abasore babiri yasinyishije urucaca ngo rusigaje kugura undi mukinnyi umwe tutaramenya ku murongo wa telefone turi kumwe n'umutoza bita Kamarade waramutse neza kocha amakuru kocha amakuru ufite ngo nuko icyumweru gishize wagundaguranye na ba Marine muri Nyabugogo aya makuru yaba ariyo koca aya narabakimbije nago naguraguranye nagundaguranyije nabo byagenze guteze kugira ngo bagukimbize cyangwa bakimbize wowe ya nari nibere Nyabugogo ntwa tugiye kubonana hanyuma tumaze kubonana nambika gatoya nshaka gutaha nikigira hafi y'ikiraro narakegera baba umumarina baje afashe telefone yirukanga agana ku kiraro nkukurikira ndamwirukansa ebana namukubise uyu mugongo bahari nawe ari kwa muganga hanyuma rero atambi ageze inyuma ni ukuvuga ngo wateruye itafari muri Nyabugogo induru ziravuga hanyuma mukurikirana rero yirukanse atambitse mu gihuru mukurikiye mbona abandi batatu bafite ibyuma ndakata nanjye wari bumbona ubwo yari bumfata avuga ati kamahuriya niwe menya wari wibye kuko nanjye nagarutse niruka avuga atabirakomye ni ukuvuga ngo umuvuduko wari ufite urutu w'abakinnyi utoza ahubwo nabonye ko kondisiyo fizike buryo ifasha yaramfashije yaragutabaye mu yandi magambo yaranabayeho nagarukiye nagarukanye sidi cyane none z'amakuru mfite kwabo ba Marine ngo bita umuntu bita birabakoraho yabahamagaye baramubwira bati wa mugabo telefone yo twayitwaye ntibirabakoraho mwavuganaga kuri telefone ninde twari tuvugana na SG Antoine nyine bakunda kwita birabakoraho ubwo rero twari turi tuvugana bayise kuzubwi nyine nari nyiriho akomeje kuvuga zaro baramubwira ati niwongere kumuhamagara twayimukishije none se byibura birabakora hari inkunga ya gutere yo kugura indi telefone koce ko wari ufite telefone ihambaye anta nigeze kumva uvuga iby'inkunga ya ndaza kugura indi ubushobozi burahari bwo kugura telefone na nkunga ni gusaba kuri radio nuko gusaba icyo ushima imana nuko Marine zitaguhitanye batankozeho ngo bagire icyo bantwara ndagura indi telefone baraza kumbona ya mutumbu cyangwa turavugana nyuma y'ikiganiro turebe icyo natwe twaguha urakoze cyane koja dodo ngayo kondisiyo fizike abatoza bazijyemo Nyabugogo hari Marine mwabantu abapolisi batwumva banyakubaho mwadutabaye mukadukiza izo Marine za Nyabugogo zirimo kwambura abantu
Ibaze ari nkabira bakora ari kwiruka. Ari bira eh bakorose yabira igiturumva byashoboka. Urumva bira bakoro yabira. Naramusuhuze cyane. Yeah, ariko kabarade no sportif. No sportif ndago. Ariko telefone ubu ni mukanya buraraza kuyigura. Araza kuyigura cyane hanyuma turi makuru yo mu nda y'isi tugenda tuyasozamo. Twerekeza muri ekipe ya Rayon Sports. Rayon Sports mu biganiro n'abakinnyi batandukanye ariko kuri Hakizimana Muhaji bitewe nuko barimo baragenda bakusanya inkunga itandukanye kugira ngo babone amafaranga. Hari abantu bari ku rubuga rubarizwa hanze birumvikana n'aba diaspora barimo kugenda bitangamo amafaranga kugira ngo Rayon Sports ibone amafaranga yo kugura Hakizimana Muhaji. Kwisonga Jean Didier Murenzi yatanze amadorari ijana, Boy Boni yatanze amadorari ijana, Sangwa Patrick yatanze amadorari ijana, Patrick Ndengera amadorari ijana, uyabare Toreri Christian amadorari ijana, Ngironsanga amadorari ijana, Ingabire Alice amadorari ijana, Gasingwa Maurice amadorari ijana, Kamusinga Kamugisha amadorari ijana, Fatikaramu Olivier amadorari ijana, Nzogiyo Biri Vince amadorari ijana, Muhizi Benjamin amadorari ijana, Moza Werarisi amadorari ijana, na Bigi amadorari ijana. Njyewe nka president visi wa groupe, njyewe nka president Vince wa groupe Diaspora Fan Club nsabye imbabazi ku bwa message yatanzwe n'umuntu utaramenyekana Ivana muri groupe ayohereza abanyamakuru bo mu Rwanda. Yo nta kintu mwavuga ngo ntitukimenye mwabantu. Numva ngo n'amadorari 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na 1 na 2 na 3 na 4. Hamaze kuboneka amadorari 1,400,000 yo gufasha no kugura umusore bita Hakizimana Muhaji. Numva ngo ni miliyoni 1 n'ibihumbi 800 muri miliyoni 15 Hakizimana kiye guse akeneze ihwanye harabura 16,300. Aba rero ni mukusanya mu guru wo bita Hakizimana Muhajiri. Rayon Sports ikomeje gusinyisha n'abakinnyi bakiri batoya batandukanye, nabonye abakinnyi bamwe nabwo bazatizwa muri ekipe ya Muhanga n'abandi batandukanye. Ntabwo ari bibi, ntabwo ari bibi kuri ekipe ya Rayon Sports. Wenda makuru dukura muri inside cyangwa se muri board barakubwira bataba abana tuzabatiza mu ekipe nka Muhanga n'andi yatandukanye. So niyo mpamvu rero bagenda basinyisha abana batoya batandukanye, ariko Rayon Sports umukinnyi wa mbere bashaka gusinyisha ni Hakizimana Muhajiri. Rayon Sports bagiye kurangizanya n'umusore bitaka kuri Mugeni Fabrice bararangizanye barumvikanye igisigaye nuko muha amafaranga. So umuntu yavuga ko kuri Rayon Sports nabo batangiye kugira none icyizere ko babakinye bakenewe. Dushimira abantu bose twabanye twe tuzagaruka ku munsi weje dusigira so akimo na papa kibizu kuri radio microphone mukanya ni live kuri radio na televiziyo. Ikindi kidasanzwe abantu bagomba kumenya ni mugoroba YouTube mukanya sayine ni mugoroba numva ngo muri Tele Sport ku isayine abantu baraza kutureba muri studio live kuri televiziyo yacu birumvikana kuri YouTube channel kuri Facebook ndetse no kuri Instagram. Ba bantu bumvaga bari muri office bafite akamashini nashyiremo kutera shyere kuri YouTube ya Radio This Radio TV 10 aho ngo harabareba ikigano cya Sine. Hapo hapo reka duhumwanya so akimo na papa kibizu mukomeze kunogerwa na gahunda za Radio This.